Mbere na mbere ndabanza ashimira chamani ndashimira ubuyobozi bwa PR bwose ndashimira abafana ndashimira abakinnyi bose muri rusange n'undi muntu wese wagize uruhare kugira ngo PR ije gukina bakoze neza muri macho zose zatambutse twarakashijwe barihangana iyi macho ikosa rya mbere nabonye je bagisohora lineup na se mbona ko umutoza yanegirije match we yaje gukina yumva yuko yageze final yanegirije gute yanegirije match ati kuki nimba mbahoma yaravunitse yagombaga kubanza amateiba kuko taiba ari kintu yatweretse akora mu gihe mbahoma adahari yarabizi neza ko nimba Gilbert ari hanze agomba kubanza sanda mu kibuga kubera ko umuntu bita apamu yaravunitse kandi imikino yose itambutse twamaze kubona yuko sanda arusha baka izo ni fote zabaye ku rundi ruhande twakashijwe ibitego byacu byagiyemo byari byo irindi kosa apanze umutoza agiye gutera penalty reka nsubira inyuma gato tujya mu minota ya penalty avanyemo Pavel inzira Pavel inzira ntago tuzi umuntu ufasha decision ngo Pavel inzira avemo Pierre amaze kuva twatangira ntarajya mu kibuga ntago ahita tutubwira ngo ajye guhereza abafana ibyishimo kuko twe nta nubwo tuzi ngo mu myitozo biba bimeze gute Pavel inzira umujinya tugaragarije kuri kamera n'umujinya agaragaje abatoza bamukora mu mutwe byari ukuri agiye gutanga penalty Shaibubu kuvagira mu Rwanda ntituramubona atera penalty ntago turabibona nzotanga ntago turamubona atera penalty twagize amahirwe arayinjiza ariko kugeza na n'ubu ndibaza ese staff ya PR ntagira amenya abakinnyi runaka bagomba gutera penalty duhora bahora bahinduranye nkuko tutajya tubona abakinnyi 11 ni nako tutaza abantu ngo batera penalty gusa turabashimiye bagaruka mahoro tuzajya kubakira bagaruka dukomeze shampiyona Imana ibaye n'umwanya wa gatatu ibone yuko bavunitse kuko imirimo bakoze bajya kugenda Imana izayibibukira ibahe n'umwanya wa gatatu murakoze yewe gihe cyo navuga mbarakasike ahora kombera yuburu ni yo bose yansi mbarakasike zamuri kirabe yewe icyo mvuga ndabwira abo abayobozi ba PR gusa yagerageje bashaka undi rutahizamu uzajya usimbura Mbahoma nyine tusikagiye gutsinda kuko nawe no mu marushanwa nyafurika ntabwo wajyana Mbahoma wenyine yaboneka ariko itukura yavunika ubwo ni kubaho nimba Mbahoma amavunitse ntugwite dutaha rero dufite n'umutoza udashaka kugira amayeri namwe we akereye nk'umutoza baze agira icyo arema mu kibuga tuvuge tuti umutoza atsinze ikipe kuvuga ngo nimba Mbahoma yavunitse arakina nta mwataka afite iminota 45 urumva kandi tubona ko ikipe yoroshye ariko gutera mu izamu biba ikibazo umutoza amaze igihe kingana nk'icyo amaze Zanzibar iriya kipe barajya gukina arayizi ko igihe cyose ikomereza kuri penalty ariko nyine nta push nimwe yageze ashyiramo yo kuvuga ngo wenda yirinde ko yagera muri izo penalty ikindi afashe abazamu arabahinduye kuva yagera muri iki gihugu nta match nimwe Pierre arakina kabone niyo yaba ari ya gishuti agiye kumushyiramo ngo aba ari umukarisiyo kuri finale y'amapinduzi cup ibyo bintu ntaho biva ntago bishoboka uriya mutoza agaragaje urwego rwo hasi ariko sinifuza ko tumwirukana kuko igihe afite ntago ari kireke naza akora ibyo akora bivangavange yigendere badushakira umutoza ushoboye kuko uriya mutoza icyo cyose ari hano mu gihugu shampiyona n'ubundi yasanze tuyitwara imikino avuga ngo ngayimaze adatsinze se wa mbere ntago ari agahigo ke nabivangavange rero agire yigendere badushakira umutoza ariko badushakira n'undi rutahizamu uzajya ufasha Mbahoma mu gihe yagize ikibazo ariko njye ndishimye kuko ibyo tubonye hariya ntabwo ari bibi n'abasifuzi bagerageje kudukasa irushanwa nyine ritazwi ku rwego rwa kafu nta kindi twarenzaho icyiza ni uko tubonye wenda twungutse n'umukinnyi mushya mu batari basanzwe muri gurupe sandey irindi nawe sure sandey ni ukuvuga ngo rero tube turishimye nk'abafana ba PR kuko byibuze
twaranasohotse tureba hanze uko bimeze ubundi nago byabagaho mbere ikipe yari ifungiranaga igakina amacha mikari cyorongi tutanarebye gakina n'intare gakina na mare nako byibuze chamari mushyashya Colonel Karasira Rishari we byibuze urabona ko yatekereje nyine byagutse akizira no kumikino mpuzamahanga wabonye gute performance kuri Simba no kuri Yanga bo kuri Simba no kuri Yanga biragoye wenda kwitumura confirma kuberako abakinnyi benshi ntabwo bari mu kibuga nubwo nabacu batari bari mu kibuga ijana ku ijana ariko performance narayishimiye ari naho mera mvuga ko iriya performance atari y'umutoza ahubwo ari yabakinnyi bo bishyize mu rwego ko bajya gukina n'ikipe ikomeye bo bakanyera bagatanga ibyo bafite byose ijana ku ijana ariko ntama yari y'umutoza ari hari nk'ubu ngubu ndaguha urugero rutoya twabonye defense twabonye Benjamin yabaye man of the match inshuro zirenze imwe muri Tanzania usubiye inyuma muri shampiyona wabara match yamukinishije yagiye muri Tanzania nta match fitness afite iyo aza kuba wenda yamukinishije angahe uri gukora n'ibirenze ibyo yakoze ariko nta mwanya yageze amuha araho wa Yunusu uri ku byabaye kuri Rayon Sports uribuka ibya de Janeiro Sport n'indi mikino yose yagiye itambukanye n'uso yagiye agaragaza amakosa ariko binjeme aguma kuri bench uriya mutoza rero ibyo ashobaye twarabibonye kandi twabonye yuko ibyo yakora hano mu gihugu n'undi mutoza wari wese yabikora nta gashyazanye muri apere murakoze cyane okay we match uyibonye ute wakiriye gute gutsindwa ku mukino wa kimwe cyaka naba iriya match twagombye kuba twatsinze kare mu gice cya mbere gute kubera apere yacu ni ikipe ikomeye ahubwo yishwe n'umutoza gute gutinda gusimbuza ntuze bakakagombye kuba bavuyemo kare hakinjiramo ntuze sandra ikipe idutsinze ku munota wa nyuma ariko ndababaye cyane Nokuyanga imisifuro yavugaye. Imisifuro yo yabatwibye igitego cy'ambere cyo cyari igitego cyagiyemo rwose namwe mwabibonye. Yari igitego cy'akabiri cyo cyaroroje. Ariko igitego cy'ambere cyo cyagiyemo rwose abantu bose babibonye. Turibwe ariko turasezerwa ariko nta kuni. Kuko n'umutoza nawe ariko abigira mu ruhare ko yaravuze ngo ngaraje gorashaka champion. Champion yo muri Apple sangwe itwara. Ntaka tubeshye rero ngo arashaka champion. Nange wayi ma Apple champion na itwara. Wewe ubonye gute? Bo. Ikintu mbonye nitwa Fisi ndo mufana wa Peri guhera kera ariko nago ibintu abafana bavuga nako numvikana nabo ntibakarenganye umutoza wacu afite staff mbi imwungirije nago staff yacu imugira inama aka kanya nago nimba muri abantu bareba nago twari dukwiye gufata gardien umaze match 35 adafata ngo tumuzane muri penalty Pierre twe tuje kumwikoreza urwanda ku bintu bidashoboka ikintu kidashoboka mu Rwanda rwose umuntu umukoreye ikosa bo ndanda ndamwubaha nk'umuntu abonye kera namubonye kera njyewe ba pompite bakiriho ariko ndanda ko zikosa ikosa ndarishinja ndanda nago ikosa ndishinja umutoza mukuru ikindi mvuga uyu mutoza wacu bavuga ngo n'umuswa nago uyu mutoza ari umuswa uyu mutoza nago ari umuswa urebye match dukinye na Yanga na match twakinye na Simba nago aperi uyu mutoza nago ari umuswa kubwo turabura ikintu kimwe uyu mutoza akeneye umuntu umuha challenge kuri beche hari abantu bose badashobora kumugira inama icya mbere abatoza bamwungirije nago bamuha challenge timu manaje ntiyamubwira ngo dukorere amplasomingi kuko ntabyazi Eric ntabyazi pe nigeze kubivuga Eric kera kiba muri aperi nigeze kubivuga timu manaje ni umuntu ukwiye kujya kuganiriza umutoza cyangwa akaba ngo nta direct aka kanya aperi igira detectinike aperi nta detectinike ifite nimba nta detectinike ufite ntago aka kanya babwira umutoza ngo jya gusimbuza uyu nguyu aka kanya aperi nta kintu ifite tugereke kubeshyanya abantu baraza bakabeshya batazi umupira abafana baranga bari kugesha kuri hantu nta mupira bazi uyu mutoza wacu ni umuhanga njya aka kanya nabisubiramo ndi inyuma ya komite uyu mutoza ni umuhanga na mu France uyu mutoza n'umuhanga pe ndebye matches Yanga na Simba uyu mutoza n'umuhanga umuntu uzavuga ko atari umuhanga abanza nyereke
umuntu waba waratsinze yangana na Simba ariko uyu mutoza numwanga uwo muntu akambwira ngo araza akambwira ngo ngo ntiyatsi ngo ntiwatsinda ngo Rayon Sport kwitsinda se turatsinda gute nta kintu uyu mutoza yaje tujye tubwizanya ukuri aka kanya aperi nishake aba staff babizi abatoza bamwungirije nabaswa icyo ni cyambere team manager ni umuswa umuntu yavuye muri aperi amaze umwaka imyaka itandatu kuverike bamwirukana muri aperi no ku kibuga sinigeze mubona umugaruye muri aperi umugara kumara iki nta mupirazi pe tujye tubene umuceri hasi aka kanya akaba rebe ndamubonye yice muri stade arababaye ariko ntago kwe kuzanirike ngo umugarure muri aperi nta mupirazi aka kanyu ufashe ndanda we ndamwe ndamwubanga nk'umuri jandere wacu ariko mugabo ari muri rakipe ari kumara iki mugabo n'umukinnyi wa Rayon Sport aje muri aperi kumara iki aperi kwe kubifite abatoza babagardie babiri tujye tubwizanya ukuri nta kintu aperi ifite tureke kubeshyanya staff yacu niyo yivangira nta kintu dufite umuntu wese uzababeshya akababeshya ngo aperi hari ikintu ifite azaba babeshya ngiye mbabwije ukuri nitutaramuka duhinduye iyi filozofi tubamo aba batoza turimo uyu mutoza wacu n'umuhanga bazanye n'abanyamahanga uko babikoze uyu mutoza n'umuhanga munamurebe na ramplasoma ziwe.